Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si tugeze mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana tugiye kugira ibihe byiza tugiye gufashwa rwose reka dusenge Imana Mwami Yesu tugushimiye umwanya mwiza uhaye ijambo ryawe ngwino uvugishe ngwino uboneke uganize ubwoko bwawe ngwino igikoresho cyawe gusa atabuke ijambo ryawe kandi rifashe imitima y'abaryumva hano mu rusengero n'abazaryumva nyuma kuri Kwizera Yesu TV kandi bose basabiye imigisha bafite ibyifuzo bose babiri ibisubizo abarwaye bari muri bo bakize kuko urabishoboye kandi urabakunda byabaje mu izina rya Yesu amen. Reka dusome ijambo tubona mu butumwa bwiza kuko bwanditswe na Luka igice cya 14 umurongo wa 15 tugeze hariya 23. Umutwe w'ijambo uravuga ngo umugani w'abararikwa babi. Nuko umwe muri abo bicaranye basangira abyumvise aramubwira ati hahirwa uzarira mu bwami bw'Imana. Nawe aramubwira ati hariho umuntu watekesheje ibyo kurya byinshi ararika abantu ararika benshi. Igihe cyo kurya gisohoye atuma umugaragu we kubwira abararitswe ati nimuze kuko bimaze kwitegurwa. Bose batangira gushaka impamvu z'urwitwazo bahuje umutima. Uwa mbere ati naguze umurima nkwiriye kujya kureba ndakwinginze mbabarira. Undi ati naguze amapfizi 10 yo guhinga ngiye kuyagerageza ndakwinginze mbabarira. Undi ati narongoye nicyo gituma ntabasha kuza. Nuko umugaragu agarutse abwira shebuja uko byagenze maze nyir'urugo ararakara abwira umugaragu ati we ati sohoka vuba ujye mu nzira nini n'into zo mu mudugudu uzane hano abakene n'ibirema n'impumyi n'abacumbagira. Umugaragu we agarutse aravuga ati databuja icyo utegetse ndagikoze nyamara haracyari umwanya w'abandi. Shebuja abwira umugaragu ati sohoka ugende mu nzira nyabagendwa no mu mihora ubahate kwinjira kugira ngo urugo rwanjye rwuzure. Yesu ashimwe. Ndashaka kuvuga cyane cyane ahangaha mvuze nyuma avuga ngo sohoka vuba ujye mu nzira nini n'into zo mu midugudu uzane hano abakene n'ibirema n'impumyi n'abacumbagira. Umugaragu we agarutse aravuga ati databuja icyo utegetse ndagikoze nyamara haracyari umwanya w'abandi. Shebuja abwira umugaragu we ati sohoka ugende mu nzira nyabagendwa no mu mihora ubahate kwinjira kugira ngo urugo rwanjye rwuzure. None ngegereje kugira ngo none mwumve icyo ushaka kuvuga cyangwa se ikimana ntaye kuvuga mu by'ukuri cyane uyu munsi ngo sohoka vuba ujye mu nzira nini n'into zo mu mudugudu uzane hano abakene n'ibirema n'impumyi n'abacumbagira. Hanyuma sohoka ugende mu nzira nyabagendwa no mu mihora ubahate kwinjira kugira ngo urugo rwanjye rwuzure. Yesu ashimwe. Ahandi tugiye kuvugaho Yesu yari afite ikibazo gikomeye na bariya b'Isirayeli cyangwa se buriya bwoko bw'Isirayeli kuko ntibamwemeraga kandi mu by'ukuri ari ubwoko bwatoranijwe ariko bagira kwinagira gukomeye. Noneho abitwa abayobozi bo abatambyi bakuru abafarisayo abanditsi abo bose bari bose bamubangamiye cyane bamurwanya ku buryo bukomeye. Noneho Yesu akenshi yakoreshaga imigani kuko yangaga ko haboneka impamvu bitwaza kugira ngo bamufate
bamwica imburagihe kuko yagombaga gupfa arangije gukora n'ibindi byose byamuzanye harimo kwigisha gukiza abantu kuzura abapfuye gukora ibitangaza yagomba kurangiza ibyo byose noneho bakamwica abirangije noneho akagenda abima amahirwe yo kugira ngo bamufate kuko bagabohereje ba maneko bamugendaho intasi zoherejwe n'ubutegetsi n'abatambyi bakuru bose bashakisha impamvu ati mugende mwumve amagambo avuga mwumve ko nta kosa byajemo nimugira hano mwumve ikosa maze mutubwire kujya tumufate tumubambishe tumubike tumwice noneho Yesu akaba yahabonye noneho akajya yicira imigani bagatega amatwi ariko bakumva si bavuze ko bagakeka ko ariwe ariko ntibabone proof yemewe n'amategeko bajyana yamwicisha imburagihe aho atanze umugani aganisha mu by'ukuri ukuntu imana nta kitakoze ngo bari abisirayeli baba abantu bubaha imana baboneke bari kumwe n'umwami imana baboneke muri uyu mwanya tubonye hano wo gusangira n'umwami noneho Yesu ababwira yuko ubwo bigize batyo rero ubwo bagize abantu bita kureka badashaka kumvira Yesu adashaka kumuyoboka Yesu abacira amarenga cyangwa se Yesu aca umugani ababwira ko n'abandi byashoboka nubwo mwatoranijwe ariko n'abandi byashoboka bene data ndagira ngo mbabwire yuko Yesu atazabura abantu ntabwo Yesu azabura abantu nubwo bamwe bazamupinga bakamurwanya no kuvuga byinshi bishakiye ariko Yesu ntazabura abantu noneho Yesu aca umugani ariko mu by'ukuri icyo yashaka kuvuga cyari cyerekeye bariya abantu baza kumwemera ariko abereka yuko hashobora kuboneka abandi bantu baza muri iyo myanya yabo bakicaramo kuko Yesu ntiyabura abantu azana hano rero Yesu yatanze urugero aravuga ati sohoka vuba abwira umugaragu agira ati sohoka vuba ujye mu nzira nini n'into zo mu mudugudu uzane hano abakene mu buryo bw'umwuka ubundi nta bantu bakeneye nyine ijambo ry'imana n'abantu bakeneye kumva ijambo ry'imana burya biriya akenshi nagira icyo ushaka kuvuga abakene n'ahabibwira ko ngo barizi abibwira ko ngo ari abanditsi birirwa barisobanura abibwira ko ari abafarisayo ababwira ko ari abatambyi bumva batagikeneye Yesu ati genda ubwire abakene baba nibo bumva barikeneye bo biyizi ubwo rero umugaragu aragenda abwira abo bakene ndetse Yesu aravuga ati ubwire n'ibirema ibirema ni ukuvuga ngo abantu bacumbagira nyine mu gakiza abantu b'abacumbagira batagenda neza mu gakiza nawe genda ubabwire abo ngabo baza bameze batyo hanyuma kandi ubwire n'impumyi impumyi ni ba bandi batamenya icyatsi n'ururo mu bintu by'imana impumyi ni ba bandi bagenda basitara ku bintu byose kuko batabona impumyi ni ba bandi badafite icyo babona rwose imbere yabo mu bintu by'imana Yesu ati genda ubwire n'izo mpumyi bameze batyo baze impumyi ndetse Yesu yakomeza ati n'abacumbagira nabo ugenda ubabwire buriya mu matorero yacu hari igihe usanga twita gusa ku bantu tubona bahagaze neza ariko Yesu buri Yesu ashaka yuko tujya gushaka n'abakene mu ijambo ry'imana tugashaka n'ibirema mu ijambo ry'imana tugashaka n'impumyi mu ijambo ry'imana tugashaka n'abacumbagira mu ijambo ry'imana abo ngabo nabo Yesu arabakeneye Yesu akeneye n'aba bantu hari abakristo bamwe na bamwe baha akato abo twakwita abakene mu ijambo ry'imana hari abakristo bamwe na bamwe baha akato abo twakwita ibirema mu ijambo ry'imana hari abakristo bamwe baha akato abo twakwita impumyi mu ijambo ry'imana hari abakristo bamwe baha akato abo tubona ko bacumbagira ariko kuri Yesu siko bimeze Yesu bari gutanga itegeko ngo genda ubabwire abo bantu nabo baze genda ubwire impumyi genda ubwire abakene genda ubwire ibirema
yendugira abacumbagira nabo nibaze Yesu ntabwo nena abantu bemeze batya Yesu ntabwo nena impumyi mu bintu by'Imana Yesu ntabwo nena ibirema Yesu ntabwo nena abakene nta n'umwe Yesu nena abacumbagira mu ijambo ry'Imana Yesu arabakeneye Yesu ashaka ko abo nabo baza bagakizwa bakamenya ukuri kw'ijambo ry'Imana nabo bakabazima Yesu ashaka ko abakene baba bakire mu ijambo ry'Imana Yesu ashaka ko ibirema biba bizima bikagenda ku maguru yombi Yesu ashaka ko impumyi zibona Yesu ashaka ko abacumbagira bagenda neza nabo bakaba abantu nk'abandi twebwe duha akato rero abantu tubona ko bafite intege nk'izi ngizi Yesu avuze hano Yesu n'abarabakeneye nubwo tubapinga nubwo tubagaya nubwo tubaharabika ahubwo kandi tubaga dukijijwe nubwo tubavuga nabi nubwo tubahakato Yesu ubwo ntabwo abahakato Yesu ari kuvuga ngo genda nabo babwire baze genda babwire baze ndabashaka genda babwire baze kuko ibyo kurya birahari ameza arateguye genda ubwira abantu baze mu matorero yacu rero dufite amakosa yo guhakato abakene mu ijambo ry'Imana yo guhakato ibirema n'impumyi n'abacumbagira mu ijambo ry'Imana dufite ikosa ryo guhakato abantu badahagaze neza mu gakiza dufite ikosa rikomeye bayobozi dufite ikosa rikomeye ba Kristo bavuga ko bakenewe dufite ikosa ryo guhakato abo tubona ko bacumbagira ntabwo ari byo Yesu avuga ngo genda nabo babwire baze nabo ndabashaka nabo ndabakeneye kuko mubazanye Yesu aba nabo barimo mubazanye Yesu harimo bakene mu ijambo ry'Imana mubazanye Yesu harimo ibirema mubazanye Yesu harimo impumyi mu ijambo ry'Imana mubazanye Yesu harimo abacumbagira abo bose Yesu arabakeneye ntabwo banena none umugaragu araza agenda abwira shebuja ati nabikoze baje ariko haracyari umwanya w'abandi abwira umugaragu ati subirayo so ugende noneho ujye mu nzira nyabagendwa no mu mihora ubahate kwinjira kugira ngo urugo rwanjye rwuzure Yesu ashimwe Yesu ashaka ko urugo rwa data rwuzura Yesu ashaka kuzabona abantu benshi mu ijuru Yesu ashaka kuzabona ko amaraso ye atapfuye ubusa Yesu ashaka yuko abantu bose mu myagakiza k'Imana Yesu ashaka ko nawe nubwo umeze gutyo nawe aragushaka mu ngwino haracyari umwanya wawe haracyari umwanya wawe utegereje nyine data Yesu yaguteganyije umwanya Yesu ati genda noneho ati ngo ngo baje noneho subirayo noneho ujye mu nzira nyabagendwa no mu mihora aho mu nzira nyabagendwa ni ahantu nyine abantu bagenda igihogera ni benshi atari ko naho saa uhoge n'ahubwo no mu nzira nyabagendwa zo kuhiva noneho ujye no mu mihora hose ugende uwo usa nk'aho umuhora agenda umuhora nawo ubabwira uti mwese nimuze data buje arabashaka kuko imeza irateguye ibyo kurya byateguwe arashaka gusangira namwe Yesu ntabwo isoko no gusangira n'impumyi Yesu ntabwo isoko no gusangira n'abacumagira n'ibirema n'abakene mu ijambo ry'Imana abo bose Yesu arabashaka ngo basangire Yesu ati ujye mu nzira nyabagendwa hanyuma ubwire noneho ubahate kwinjira kugira mu rugo rwanjye rwuzura ati kandi mu nzira nyabagendwa si wonyine ahubwo ugenda mu mihora mu nzira nyabagendwa uza kuvamo wije no mu mihora naho ugenda uvuga ngo Yesu icyo ashaka ni uko tujya ahantu abantu bashaka kuboneka ari benshi tukababwira ariko na ba bandi basa nk'abihishe ba bantu umuntu agomba gushakisha unatabona uvuga ngo mihora ni ahantu yenda abakiri batoya sinzi ko babizi ni ahantu umuntu anyura mu by'ukuri asa nk'ubyigana n'imiyenzi ni impande zombi cyangwa se n'ibihuru biri impande zombi ahantu h'izitane mbese hameze nka Yesu niwe nshuti yawe.